Ku gicamunsi cyo kuri iki cyumweru nibwo abanyamuryango wa FPR Inkotanyi ndetse na PSD bahuriye mu gikorwa cyo kwamamaza umukandida wa FPR Inkotanyi washyigikiwe n'iri shyaka rya PSD. Dr Vincent Biruta ukuriye PSD yongeye kwibutsa ko ishyaka rye ngo rifitanye umubano ukomeye na FPR Inkotanyi. Na Perezida w'ishyaka rya Demokarasi n'imibereho myiza y'abaturage PSD, ishyaka rifitanye umubano mwiza cyane na RPF Inkotanyi kuva imyaka irenga 23. Uyu mubano kandi wemezwa n'abanyamuryango b'iyi mitwe ya politike yombi, ubwo aba bari baje kwamamaza uyu mukandida bose bahurije ku kuvuga amagambo ashimagiza umukandida FPR Inkotanyi Paul Kagame. Naje kwamamaza PSD kuko kuva kera niyo namamaje, ariko Paul Kagame n'umubyeyi wacu tugomba kumuharanira tukamwamamaza paka tuzanamutora 100%. Bonye uko twebwe nkanyo umunyamuryango wa PSD nuko twabonye ibyo muzee wacu Perezida Paul Kagame ibyo amaze kutugezaho ni byinshi, nibyo amaze kugezaho abanyarwanda bagenzi banjye ni byinshi, kugira ngo yongere atuyobore mu iyi manda y'imyaka 7 igiye kuza. Umukombozi kuva 2001. Amashuri yanjye makeya twari twarashubijwe inyuma n'amateka, ariko ubu ngubu nkubura mu muhanda nkabona mituweli, yamfungurira n'agatabo ko kwizigama, akabyaza inka. Paul Kagame mu buzima bwanjye bwose, mu mutima mu maraso yanjye ni Paul Kagame, no mutima ugitera no kubera Paul Kagame. Yo atabasha kwibona nabona ni vidame ko muri kunda muri inyuma ku itariki enye ngoko niyo ngoma nzamutora 100%. Y'umukandida tuzatora kandi 100%. Dr Vincent Biruta avuga ko abanyarwanda bagomba gukomeza gushyigikira ubudasa ndetse no kurushaho guharanira kwigenga byuzuye. Aha yari imbere y'abanyamuryango ba FPR Inkotanyi ndetse n'andi mashyaka ashyigikiye umukandida wa FPR Inkotanyi Paul Kagame. Dukomere ku burenganzira bwacu kandi ubudasa bwacu bwe kugira ubutera ipfunwe. Turi abanyarwanda, tuzi amateka yacu, tuzi ikitubereye kandi dufite ububasha bwose bwo kukigena igihe cyose dushakiye, nibwo bwigenge. Ibikorwa byo kwamamaza umukandida wa FPR Inkotanyi byatangiye ku tugari aho abanyamuryango wa FPR Inkotanyi batuye, bikomereza mu mirenge ndetse no mu turere. Bikaba biteganyijwe ko tariki ya 2 aribwo Paul Kagame we ubwe aziyamamariza mu karere ka Gasabo, uyu murenge wa Kimironko uherereyemo. Fisto Felix Abineza, RoyalTV. Turabakombozi 100%.